Hello. Ni Urwibutso, umukobwa wanyu nk'ibisanzwe. Gabi ukunda gukurikirana kenshi cyane ku mafilime atandukanye. Ni Karimu Patrick mu cyaha cya mama. Kamikazi. Nkuko mutureba ahangaha, dufite inkuru nziza tubazaniye, filime nziza cyane yitwa Ntirugurwa. Rugira rute? Ntirugurwa. Ahantu mwajya muyisanga ni hehe? Ni kuri channel yitwa Ibivugwa Show. Show. Iyi filime, abantu bazareba ino filime bafite amatsiko yo kumenya se ni ibiki birimo, ni ibiki bikubiyemo, ni ibiki bano bantu batuzaniye. Rwibutso, gira ikintu babwira. Ni filime nashishikariza buri muntu wese kuyireba, irimo ubuhanga bwinshi. My God, abantu baba bampamagara ndabibujije, ndi busy guys, ndi busy. Babimenye, Baretse ndi babimenye. busy, babimenye. Ni filime irimo agahinda kenshi, ubugome bwinshi bw'umugabo witwa Gabi mureba hano, n'indi nzirakarengane hariya yahagorewe. Mbese ni story iryoshye. Naruha. Ibaze filime ndimo ikabamo Gabi. Guys, ntizabacike. So nkunganiye, ni filime ivuga ku musore Gabi waterese umwana w'umukobwa, amukurikiyeho imitungo, yagera akagira ute? Akamuroga. Ubu twicaranye n'umurozi ahangaha. So amaze kugera mu mitungo, bamaze gusezerana, bya bindi byose muzi abantu bakora iyo basezeranye, ahitamo kumuroga, amugira umuntu utumva, utavuga, uri aho ngaho. Ibyo ntibyagarukiye aho ngaho, ahubwo yahise ashuka undi mugore ari we mugore wanjye, aramushuka umugore ahana umwana. Uri ahana umwana, aranankubita, anambwira ko ndi imbwa. So ariko ibitunguranye, ageze kwa Gabi, ibintu byamubayeho ni agahomamunwa. Ni amagasa. Yisanze ari umucakara. Ni Ari ibibazo. umukozi, yari azi ko yaje kurongorwa. So rero reka tubakumbuze cyangwa se tubabwire ngo murahishiwe, murahishiwe kuri iyo filime. Wababwira umunsi izanyuraho? Ku wa kane saa 5 z'amanywa, tayari zaba ari Oh my show. God. Uko byagenda kose ntimuzabure kuyikurikirana umunsi wo ku wa kane saa 5 z'amanywa. Muramenye, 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 nimuze mukurikirane inkuru, murebe neza muri filime. Ni filime ifite inyigisho iremereye, kandi filime ifite inyigisho buri wese ashobora gukuramo ibye. Nyabuneka mwese mwese. Hari umuntu murarangije. ushaka kumenya se umurozi w'umugabo, gute umugabo aroga? Abantu mushaka kumenya umurozi w'umugabo, ubwo rero Imiryango mwigarukiye. Ariko uko bigenda kose rero, turabakunda cyane, nimuze mudukurikire ku wa kane, ntimuzabure. Ukeneye kumenya ingaruka zo kutanyurwa n'ubuzima wowe uyu munsi wa none uhagazemo, ari we mugore wawe. Ari we mugore wawe yarahasize. Niyo mpamvu urabona ntabwo ari hano n'ubu ngubu, ntabwo ari hano kubera ko nakoze ngo ntabwo ushobora wemera kubaho mu buzima bwa gikene ahantu habi, ntabishaka. Ati nabonye umuzungu. Ageze kwa Gabi ni uko. Asangaje mu buzima bubi. Hanyuma Rwibutso Azi gukora akamasaha. watanze pasi bano. Mushiki wanjye rero Rwibutso ararenze buriya, mubona ubu mubona rwose we mwana mwiza cyane. Njye numvaga musaza wanjye Yita gushitura. kuko njye nditonda. Ushatse kuvuga rero ngo Ibaze ko mugiye muzi mvukana n'umuntu. Ni umupfumu. Umwana basangiye, umwana wambwiye ko ari imfubyi, umwana wabonaga azahozwa amarira na musaza wanjye. Ibaze ko ari musaza wanjye noneho yamwujuje. Umupfubyi. So wihangane. Guys, turabakunda rero. Turabakunda cyane. Naho ku wa kane saa 5 mutere uduki udusonga bugari. Mwese. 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 Ntibizabure. Gahunda ni iyo ngiyo.